Mukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Unyakire nyine, umvuga ibigwi mu Cyongereza, urajya usemura, ngenda bikubwira. Nanjye reka mbikubwire usemure. Oya, ubu ni njye wahaye ijambo, ndagutegeka. Nta kibazo. Aha. Aha. Tugiye kwakira Salisa. Tugiye kwakira Salisa. Umukobwa mu Cyongereza, semura. Mu Cyongereza? Yego, tugiye kwakira Salisa. Tugiye kwakira Salisa. Ariko si ibi ni ibiki in English? Eee, sha, nimba ari icyo ndakizi. Yego. In English. Tugiye kwakira Salisa. In English. Yego. We are going to welcome Salisa. Aha, umukobwa w'ikibaju. Ubu se kubeshya biremewe? Wowe vuga semura, semura. Eh? Semura mu Cyongereza. Ngo? Umukobwa w'ikibaju. Iki noneho iyi tabure iriho amadebe ngo ni bajus girl. Eh? Ngo bajus girl. Okay. A beautiful girl. Aha. Mwiza cyane ku Very mutima. beautiful ku mutima. Yego. Utangiye kuvugisha ukuri. Very beautiful. Aha. Ehe. Amashyi menshi ari kubisobanura neza, mumuhe amashyi, cyangwa nuko ndi kukubwira ibyoroshye. Eh. Yapafominze ahantu hatandukanye. She performed in different places. Yes. Yeah. Nubwo byaje kumubana agaterera nzamba, gira vuba, turi kurya iminota. Agaterera nzamba se buriya ni agaki mu Cyongereza? Ngo ni agaterera nzambesheni. Okay, sobanura. Twakomeza, iminota uri kurya shahu, urashobora kugera hano nta kintu. Hakazamo imyivumbagatanyo. Hakazamo imyivumbagatanyo. Umva se, ndivumbura mve hano. Ngiye kubikubwirira rimwe. Eh. Ariko yarahatanye, yanga kuba agafu k'imvugo rimwe. Okay, basi nyakira. Tugiye kwakira Salisa, ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane, twakire Salisa. Hari akantu ntekereje, Merisi ko yamenyereye ibi bintu byo guhositinga, akaba yirirwa hositinga aseka seka. Buriya haramutse hajeho nk'ukuntu hano bakahazana nk'akantu k'ubuganga, ugasanga Merisi baramwakiriye ngo aze avure abantu, byagenda gute? Hagira umuntu uza mbera umurwayi, turebe Merisi baramutse ko yamenyereye ibi bintu, buriya ntibyamwokama yaza no mu buganga ugasanga ashidutse avanzemo ibintu byo guhositinga. Okay, Merisi, ngwino wakire muganga Merisi, turebe bino bintu uko bitakokama. Akira muganga Merisi. Uwuhe? Akira muganga Merisi, turebe. Wowe? Uramutse uri umuganga byagenda gute? Nta kundi byagenda, ngiye kwakira muganga Merisi. Haka abanyarwenya banywa ibiki? Ngiye kumwakira kuri stage cyangwa mu bitaro? Araza ku bitaro byo kuri stage. Tugiye kwakira umuganga Salisa. Muganga Merisi. Yo turamwakira neza cyane, amashyi menshi cyane, twakire Dr Merci. Amashyanyu ari hehe? Harya agenda gute? Urarwaye? Eh, ndarembye, ndarembye. Urarwaye? Ndarembye kabisa, ndi hafi. Urwaye iki? Prostate. Amashyi menshi kuri prostate. Uyimaranye igihe kingana iki? Imyaka 3. Ayimaranye igihe, mu mukomera amashyi menshi cyane. Ngwino Merci, ngwino. Reka n'umushumba turebe, umushumba yisanze ari umuganga, uburyo yabyitwaramo. Amashyi menshi cyane, twakire dogiteri umushumba. Amashyi yanyu ari hehe? Na makipa. Ndagwaye. Uragwaye? Cyane. Urwaye iki? Ngwaye agasebe hagati y'amaguru. Okay, haguruka, haguruka tugupime gato. Hindukira, hindukira. Okay, tandukanya amaguru gato, nyunya. Ndanyunya he? Taguzi kunyunya. Ndanyunya he? Uri igipfu. Ngwino Merci, tugiye kureba umuganga Sarisa. None ngiye kwiyigana. Muganga Sarisa. Reka twakire muganga Sarisa kutaza. Nyakira neza. Nawe uve. Amashyi menshi cyane, twakire muganga Sarisa. Bite? Si sawa. Urarwaye? Yego cyane. Urwaye iki? So, mfite akabyimba mu kwaha. Kumeze nk'uwumagaye. Niwo mubiri ngira. Okay, haguruka ngufate ibizamuka uhagaze. Hagarara neza. Ndabona ibisubizo biragaragaza ko uhagaze wemye. Ngiye kuguha imiti, ngiye kukwandikira imiti, urajya kwa muganga bayiguhe. Baraguhereza amoxicilline, baguhereze glycerine na emerine. Urumva? Noneho wagenda nta kibazo. Sawa, murakoze, murakoze. Uretse gato, ukunda abakobwa babyibushye? Ya, ndabakunda. None se ko nakwishimiye, niba nawe wanyishimiye, wampa nimero zawe nta kibazo? 079. Zirangamuntu. Iyi televiziyo uyifite mu kabari kawe cyangwa muri resitora yawe cyangwa hehe muri hoteli, iyi ngiyi ni ikurura abakiriya. Ngwino rero muri Kigali City Tower, umuryango nomero 18 muri ground floor, muri Samsung 250 hari televiziyo. Umva, guhera kuri pouce yo hasi kuzamura 3, 2 kugenda ukagera kuri 85, zose turazifite ku giciro cyiza cyane. Karibu wowe niba ugiye gukora ubukwe. Ubu se ubu koko niba ugiye gukora ubukwe, ugiye kubwira ngo kaga televiziyo we na madamu zamumeze nk'abari guhengereza gutya, niko kantu ugiye kuri televiziyo nziza iyi ngiyi. Reka nyibise kwanza uyirebe neza. Samsung 250. Abakinga bongera inyana ubwatsi, abakinga bongera inka mu zindi. Abakinga bongera inyana ubwatsi.